Yes, reka mbasuhuze cyane kandi mbahe ikaze mwese mudukurikiye hano kuri No Max TV. So ikaze rero cyane muri iyi video y'uyu munsi, iyi video y'uyu munsi aho ngiye kuza nkwereka application cyangwa se uburyo warinda text message zawe kuburyo ntamuntu ushobora kuba yaza ngo afungure text message zawe za telefone uko yiboneye. So ushobora gusiga telefone hariya, umuntu akaba yaza akaccessinga kuri text message ya kuburyo bworoshye, ariko ngiye kukwereka uburyo ushobora kuba warinda text message zawe kuburyo umuntu ashobora kuza gufata telefone yawe ariko akaba atemerewe kuba yasoma text message zawe uko abonye. Mu by'ukuri iyi video irakwereka uburyo washyiraho ukarema umutekano kuri text message zawe. So reka mubwire ngo rero niba utarakora subscribe, hanze kuri subscribe hano kuri No Max TV, ukore like kuri video ndetse ukore na share kugira ngo ubashe kugera ku bantu benshi. Ikindi niba hari igitekerezo cyangwa se inyunganizi waba ufite, utwandikira hasi muri comment kugira ngo tubashe gusangira ibitekerezo ndetse no kugira inyunganizi niba hari ikibazo naho tubashe gusubiza. So ikindi rero niba utarakanda iyo nzugera ku handi kandi iyo nzugera ku handi kugira ngo ujimeshwe niba hari video yasohotse umunsi ku munsi kuri No Max TV. Reka rero dutangiye tudatize. Ngiye gukoresha Play Store yanjye, hanyuma ndaza muri Play Store yanjye nze downloading application muri Play Store yitwa, ndaza nandikemo text message security app, ni text message security app, message security nshaka wandikemo security gusa, ushobora guhita ubona izindi details. So nandika text message security app, uri kubona ko nta hataza application nyinshi zitandukanye muri iyi telefone yanjye. So ukeneye rero kureba ni hiya application ishobora kugufasha kurinda text message zawe. Uri kubona ko hano hari munsi hari iyo bita this message lock. Message lock ikaba ari ya SS key developers. So kugira ngo rero uyinstallinge ukeneye kuyikandaho ukabanza ukayinstallinga muri telefone yawe nk'uko bisanzwe no kuyinstallinga muri telefone yawe. Uko ubibona hano ni application ntoya cyane, ni akapurikasiyo gato cyane gafite megabyte ebyiri n'ibice bine muri telefone ya, urumva ko ntabwo ari storage nini bishobora gutwara. Hanyuma ugakanda install this application. So ikona ko iri kuinstallinga, no gutegereza ikabanza ikiinstallinga muri telefone yawe. So imaze kanda install, urabona ko ntabwo itindanyije kubona application ntoya cyane. Nta kindi ukora uretse gukanda open this application. So urabona ko it is kuinstalling. So nima kuinstallinga rero ukanda open this application kugira ngo tubashe gutangira kuyikoresha muri telefone yacu. Yes, uri kubona ko irarangiye rero kuyinstallinga muri telefone yacu yamaze kujyamo. Nta kindi tugiye gukora, tugiye gukanda open ya application hano muri telefone yacu. Turakora iyi open hanyuma dufungura iyi application, cyangwa se ushobora no gusubira kuri home bisanzwe muri telefone yawe ukafungura bisanzwe cyangwa ukayikanda mu buryo busanzwe. Ikindi rero tukanda allow this application, allow message lock to access photos, media and files on your device. Tukande allow, hanyuma icyo ukora ni icyo tu settingamo pin yawe ukeneye ko wakoresha kugira ngo hatagira umuntu yinjiramo ko yiboneye muri telefone yawe cyangwa sinjira muri message zawe uko wabonye. So ugiye kuza kandi hano wenda iyi ni pin nshyizemo cyangwa ni pattern, nkahita nza nkashyiramo iyi pattern. Ukunda ko pattern imaze kujyamo, hanyuma ahangaha bahita bakureka ibi ibibazo byinshi ahangaha bya security question kugira ngo nubashe kwibagirwa pin, bazabashe kuguha indi pin washyiramo mu buryo bworoshye. Urugero hano ngo what is your favorite name. So nshobora gushyiramo ko my favorite name is animal. Yes, this is my favorite name. Anybody, my favorite name iyi niza nyibutsa mu gihe nibagiwe pin cyangwa se nizamfasha ku retrieving pin mu gihe nayibagiwe. Hanyuma ngakanda okay cyangwa se haganda hano hari continue kubibona hangaha. Yes, continue. So this question has been saved. Ikindi ndatanganda hano okay, wowe ngo please grant special permissions on Android 5 to 5 plus ubwo no gushyiraho permission cyangwa se kwiyemerera
permission muri Android zifite gatanu kuzamura ukande okay hanyuma ukanda okay uri kubona ko hano i software cyangwa se i application hano urabona ko imeze gute irafunze nkuko ubona hanga hari off niyo hari off red cyane kwagira on kugira ngo ibashe gutangira gukora muri telefone yacu giye gukora hano kuyikandaho nkuko bisanzwe meeting fungura hano hari off magire on hanyuma nkandi okay nimara gukanda okay nkandi back nsubira inyuma muri application yanjye uri kubona ko muri application yanjye isazamo draw partner to unlock settings ani ba draw partner to unlock settings ubungiye gushyira mu partner yanjye kugira ngo bashe gufungura uri kubona ko hano hasi hari ahantu handitse ngo change pin change or forgot pattern so niba ari forgot pattern ushobora ko wahindura pattern yawe nuyikandaho bahita kugira ngo ni ya security urabona ko barakubwiye ngo what is your favorite name of your pet ni ya favorite name uraza gutushyiramo naryo rigomba kuba ribangarya nka password kuburyo niyo nta muntu waza ngo avuge ngo yangwa kande ko yibagiye password hanyuma bashe kwinjira muri telefone yawe so ndahita shyiramo pattern yanjye rero nkuko bisanzwe ninjire kugira ngo nkomeze njye muri application yanjye hanyuma uwo yamaze kujyamo namaze no kuyisettinga igiko cyo ni kirero ngiye gufungura iyi message zanjye cyangwa se zino message zanjye kugira ngo tureke kuko hari umuntu ushobora kuba yaza akazisoma so nkuko ubona rero ahanga ihita yizanamo baho kanya atari wugiye no kwifungura bivuze iki urabona ko hano hejuru hari message cyangwa se messages bivuze ngo nta muntu ushaka kugundi kugira gute kuza ngo asome izi message kuko umuntu wese washyiraho izi message iyo akanze kuri message ya application iyi display nga muri tableau kuburyo adashobora kuba yagira gute yagira amakuru yawe asoma muri telefone yawe ndagushimiye cyane rero wadukurikira no kuri ano Max TV niba utarakora subscribe kwa subscribe hano kuri no Max TV uyu munsi kugira ngo ujye dukurikirana umunsi ku munsi hanyuma ukande iyo nzu gero ku ruhande kugira ngo ujye umeshwa niba hari video yasohotse umunsi ku munsi hano kuri no Max TV ukoreshe ya kugira ngo iyi video ibashe kugira ku bantu benshi niba ifite inyunganizi twandikira muri comment turabakunda cyane rero ciao ciao.